Nu, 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 nu
Ariko umuhungu uri muri Amerika
musaza w'umukobwa yarampamagaye ambwira ibibazo biri mu rugo bamubwiye oya rwose ndi umuvuzi gakondo agarukuroga ubu ni umuvuzi gakondo ibi ni umuvuzi gakondo ntabwo ari uburozi mbese utwe ntibyatwataka ntacyo hose sibyatwataka niyo mpamvu byarafasha kuriya mbese tubwire ibyo bakoze tubwire muka turabona ko umukecuru kandi abantu b'umukecuru rwose ntabwo bajya bavugisha ukuri kandi bagira n'impuhwe kandi n'umubyeyi ibi bintu byawe kuri abantu kuko si amarurerwa n'amarurerwa ariko biratubabibakiza none se byagenze gute kugira ngo dore kuri kureba kamera bamufashe biraturabizi n'urubasha iyo abantu bakoze habira amakosa urabona ni amarurerwa uyu ni umuhungu wawe uyu ni umuhungu wanje ntiyegere mufatanya kuroga ibi bintu se mama ni muri abarozi ariko reka mwere kukunda agiye kubavura burundu ibi ni ibintu bishoboka kandi bigaragara ndetse mama ashize imbaraga kugira ngo ikomeze ni ukuvuga ngo twewe dufite imiti dufite imbaraga nyinshi dukoresha cyane uyu muntu mu mundi bire neza ni wenda ni wenda mama ugomba kumpa uburenganzira bwo kugira icyo mvuga cyangwa icyo nkora uyu muntu ko mbona ukiri muto se mwana muganga dufite amakuru y'uko inzoka yahageze bari kubikora kandi baguhamagaye baturutse ahantu kure cyane inzoka yaje gute kugira ngo ibashe kuyagera ahangaha ni ukuvuga ngo twebwe iyi nzoka turayohereza mu mbaraga zacu ubu n'ubu turi kuvuga nawe tuvuga n'ufite ikosa dushaka twayohereza mu mufuka wawe dushaka twayohereza muri abarozi kugira bigende none se ikindi mubibazo dufasha abantu bantu mugenze gakeya nk'umuntu uri muri amerika umufasha gute kandi uranga mu rwanda inzoka muri amerika ndahanda inzoka itagera ahantu nk'uko utaba yaba mu rwanda yaba muri amerika yaba uri hehe ntahakamirisha ubu wumva aho waba uri hose waba wibye waba uri gusambana waba wahemukiye umuntu upfa kuduhamagara dufite nimero n'uyu waba utazi no kwandika bashaka umuntu ujya kuri watsapu urabimva neza ukabyandikira umukecuru afite telefone bajya bamwandikira kuri watsapu uramwandikira gatatu bandi bundi gufashe abantu bindi turabibonye abayobozi kuba bahageze nibaze babareba biratuzi iyo nzoka mbese uko wisubije amahanga ntabwo yandya kuko nta kibazo yakoze ariko nk'ubu wahemutse wariye nk'amafaranga y'umukobwa akampamagara ati umuhungu ari kunyanga nayigutuma abasore mwese mukurikiye hano mujye murarya utugabuwe ntabwo umusore umwe utari umurozi ntabwo uri kwiyumvamo ko waba uri umurozi ntabwo waba wiyumvamo ko uri umurozi urayumva neza wa muhungu we none ubu nawe wafata oya utayimuteze mubwira ati mfatira uyu muhungu urimo kuyaha ntimuteze oya ntimuteze none se inzoka wayiteza umuntu buriya bamwe batabyara nabo turabafashe hari umuntu wahemutse uranyumva dore ubu ongera ubikonde rwose turasomanye nta kibazo ntacyo humura wowe wahemutse ushobora kumuteza n'iyo handi ni ukuvuga ngo ubu iyi ngiyi yari iri muri izi nshyi zangahe yari nyinshi dore na ziriya ubonye ziriya zihise zigenda urayumvisha twabonye nyinshi mwabonye nyinshi dore iyi ngiyi niyo yari igize ute yari igenwe kuri bano bantu ubu turamushaka sebuke niba mutuzanire twahuye none dore twabimenye n'ubu turi abanyamakuru ndi kubibona ariko ntabwo ngiye kureba ubwambare bw'abana ahubwo ni musohoke
Muze tu shaka kutugira nanje mbere de nka baso yanje ariko anya se na jwa muze watugize muze hano hano ni wabo muhungu wawe muze aya dufashe kandi na usubana ibyo mbonye ndira ha muze watugiye muze uchemije bishimba ko kugenda luka mareka kwa kile ndabona naje bicara ehe Nesubu niko tubonye ibibaye n'abantu barabyiboneye rero bibintu nari nishobora mahanga tozo muganga se kwebwe umva wa muganga agyes ya muganga naze umva ruka muza no bicetura bale tubabaza dusoze ikiganiro twigende muga ufite ibibazo bigera kuri bitatu icyambere cyagira kiti inzoka Ninde wayizanye? Barafatanye kuri. Sibyo? Icyo ni kibazo cya mbere. Kugira ngo ize yaciye hehe. Hari hakinze cyangwa gukunde hari hakinze. Noneho mwoje tokagiriza izi cyane. No kuvuga ngo ahantu hose waburi, waburi Kigali, waburi Kirehe, waburi Kayonza, waburi Amerika, waburi Tanzania, waburi Umunyarwanda, waburi Umugande. Ah, mu rugo iwacu twe turafite igisekuru tuvuka tanani. Ko eto pa mu cyo cyangwa mu rwanda ariko turakorera ubuzima mu banje ni mu cyecuru yamba imbaraga ubuvuga na umpamagaye kuri telefone unashaka abantu bose bakurikiye bari hano ntabwo nzi ngo muri bande ariko ari umuntu ushaka kumpamagara dutanga imero yacu muri imbaraga zari zihera zikagarukira he nuko uvuga twe dukora mu buryo dushobora kwita uburyo bugera muri butandatu. Ubu turi kuvugana uwo musore umukobwa muraterita mukamurya amafaranga aramutse angezeho akambwira ati mfasha nge ndamufasha cyane umukobwa niba gushaka kongera akakubona sibyo wamuhemukiye cyangwa ugasubiza ibyo byiwe wariye bitashoboka tugutuma inzoka yacu buri unabona ko ari akanyamasyo kari hariya buri gutinya mwese tubanze kugira tuba dufite uko nahamagara byose byose birahita biza rero mu bantu mwumva dufite umwanya muke hano dufite n'abandi uretse mfasha abantu kamatsi hari abantu bumva ngo umuntu muri kuvuga muri Amerika nyine nabigira nayo ubwoba igihe nshobora kuba mfite nk'ibintu byanjye nzi ko ngiye kujya muri Tanzania abantu bakumva ko ngiye bakabyigabiza bakaba bakiye ko mbonye ibyo bintu byo gufasha abantu umuntu ari kana arangiye Ukatuhura duhamagara cyangwa ukatugana ukaduhamagara kuri nimero twabahaye cyangwa murayumvishe twayibahaye muratuganuka nk'ubu ushobora nko kunsaba umuti wo kugira ngo ntihazagire umuntu kwiba mu rugo najya arakwiba umuntu nakoraho usanga iriya nzoka kiro reka nkwereke turi kwihuta numvise aba bantu ngenda bisaba ko niko n'ubwo babyanze mbabare niba nta batutse ariko mutubwire ibintu bikora kuri rusange gifite ibibazo byinshi cyane niba hari ubusa mwakica n'umuntu Wewe nta bibazo na bimwe tutashobora gusubiza urumva Ako nimuze kubitse tutabwirwa tatere ubu tuvugana umuntu wibye umuntu waroze umuntu wishe tuturamugaragaza kandi kumugaragara mu Karubanda niba uduhamagaye ukangira umwana wanjye ararwaye umwana wanjye arapfuye ndanze ibyari byo yaryamye mu gitondo arapfa turakurebera tukamenya ni umuntu wamwishe cyangwa ni uburwayi bwo kwa muganga indwara tutavura iri ku WhatsApp indwara tutavura ikintu twagerageje tuba tukabona ni ikintu gishobora kujya mu bitaro by'ibizungu ni sida turaza tukagusuzuma cyangwa ukaduhamagara tukagusuzuma tukakurebera ikibazo ufite iyo dusanze sida se nayo murebera ko ari sida rwaye iyo dusanze ari indwara urwaye y'ibitaro bya bizungu tunakubwira gana muhita mubibona gana ibitaro byo ku bizungu iyo abantu babisaba ruzi umwimba umuntu yakwita umuruzi utari ku murongo nk'ubu ko zikosa ukwezi kosa nk'ubu turi kuvuga n'icyo kibazo wahura ndagaza abantu wabonye iriya nzoka buriya hariho rwabya rwa mukuru hari inzoka umunani hari se akaba na nyina buriya niriya ni utwana kubera ko ibibazo byabo biroroshye ariko bakoze ibikorwa byo kwiga byo kuroga
wakoze ikosa ryo kwica umuntu twe tumutumye rwabya rwamukuru ariko bya nimuruse icya gatatu ntabwo tubusenye ariko icya gatatu ndi gusoza ngiyewe nanigendera bitaza kunyirukana nkubu twajanga tuje gufata inkuru y'ibintu byabaye urumva abantu bose bayemenye ni ibintu bigize wowe nko mu rugo iwanya wa mutuye cyangwa aho mukorera ntabwo babafata gute kubashyira iwanya ikindi nanone ndi kubaza yewe nasoza ibyanjye n'abanjye ndi kubaza hari nk'abantu baba barabuze ibyaro cyangwa imyatsi n'abantu bafite inyatsi abantu bubaka ingo zikanga abantu babuze imbyaro abo bantu mubafasha gute izo ngamba zishobora cyangwa izo ndwara kugufasha neza cyane niba waraguze urubyaro uratugana ukatubwira tukareba kuba ari umuntu ushobora kumbwira ngo umuntu wanjye yarwaye mu mutwe guca ubona abantu ngo basase hari igihe usanga ari ikibazo cyo mu bitaro bya ruzungu ugasanga niko mu kibazo cy'imitsi yo mu mutwe yagize ikibazo ugasanga umuntu ari kuvuga umuntu wanjye yasase twe turabanza tugasuzuma tukareba niba ari marozi cyangwa niba ari burwayi bwo ku bizungu tukakohereza mu bitaro bya bizungu bakaguha santimentari bakaguha ariko iyo dusanze ari ibintu by'imyuka mibi turagufasha tukagira gute tukakuvura hari umuntu ushobora kugira na bantu bamama dufasha urabona bakagira inda ikamumara nk'imyaka ibiri itatu turagufasha tukareba icyo ari cyo mukamuvura tukakuvura ugakira kandi twewe twe ntabwo dukunda amafaranga gusumba abantu reka mbabwire urabona ikintu gikapu umura nta kibazo umwana harimo inzoka 45 twerekemo imwe watweretse kuramukura imwe nshaka kubabaza tutse kureba imwe gusa mana wakwigendera nyine umashaka kureba imwe urabona dore izi ni nyinshi urabona ni ukuzivangura umurarebe urabona wakoze makosa ngo urabona mvuze ngo fata ngavuga izina rese uyohereza gute kugira ngo ijya mu cyumba cy'umuntu ubu tuvugana mubwiye ati genda ufate kwa Eric cyangwa urebe umukobwa umuntu wita Alicia umuhungu yamwibye amafaranga genda urumva genda umuzane dore ngo uyu ubu yagiye ahita agenda ubahita agenda tambura muhungu wanjye dore kuri iyo ubona ubwo yaje ava ngo ngugende umufata wakaravuga ngo abantu ngo ku makaro waba uri mu etaje y'amakaro y'ibiki nzo kudusangayo ntayo ntanze ko igenda kuri sima ariko ngiye